ntabwo natangiye n'umu defenseur natangiye nkina imbere ariko aho naje nkiri umwana mutoya nacyo nagaye nyuma y'umwataka nyuma nzaguza guhinduka umu defenseur urutse wakuze ukunda uwuhe mukino nakuze ngiye nkunda Nemanja Vidic ariko aho yavire mu kibuga nasigaye ndeba Thiago Silva maze muri rusange niki kintu ninde muntu wakundishije umupira mu muryango wawe umuryango wanjye umuntu wankundishije umupira nari mfite bakuru banjye bakinaga nari mfite mukuru wanjye bita Karirangabo Viateur yazi gukina cyane mu yari umudefenseur azi gukina ariko nyuma aza kubivamo ariko wabinkundisha noneho cyane akabinshyiramo no mu Grand Frère umwe twabanaga ku Gisenyi niwe wa kandi umuntu wakinnye mu muryango w'iwanyu bari kubishobora nuko batabikunze cyane bo bikundiye ibintu byo kwiga cyane hanyuma akayumba nuhe mwataka mwahuye mu Rwanda cyangwa n'ahandi hanze kuba kinyuma muri Confederation Cup akakugora cyane nkuko nanjye nakugora mwataka navuga twahuye akangora ni hano mu Rwanda navuga Davis Kasirye cyangwa Diara naho hanze tujya gukina Confederation Cup ni ikipe yatugoye ni ikipe bita Difaire Jadidi yo muri Maroc niyo yari ifite umuwinga wangoye cyane hanyuma Kayumba muri rusange nyuma y'ikipe ya AS Kigali Kayumba yifuza gukina kuri nyuma ya AS Kigali nifuza kuba naza mu rwego rwanjye ndakaba nanjye naba mu professionnel hanyuma mu ikipe y'Iburayi amwe yabashije gukomanga cyangwa se ndatarakomanga cyangwa n'iyureba mu byo wumva cyangwa n'umumanager wakubwira ikipe wumva wakwifuza gukina n'iyi Iburayi burya bigoye guhitamo kuko burya amakipe yaho yose asa nk'ayateye imbere kandi bakaba bari ku rwego ruri hejuru navuga y'urwacu hano mu Rwanda nibaza ikipe yose yenda yakomanga nibaza umuntu yakingurira inzozi yenda burya umuntu yatekereza yenda nk'ikipe akunda nuko biba bigoye burya yenda ikine nka Arsenal ni ikipe nziza cyane nyuma uri umukinnyi w'umudefenseur ariko abadefenseur benshi tumenyereye ko ari abakinnyi baba bafite igihagararo bafite imbaraga ibigango si kumeze cyane ntabwo mvuze ngo uri muto ariko nta nubwo ufite imbaraga nziza abandi badefense tumenyereye ni iki kigufasha cyane mu kibuga Kayumba kugira ngo ubashe guhura n'abataka nka Diarra ataka nka Bakasigi wambwiraga ukuntu meze njye ngira impano imwe ngira impano imfasha gukina neza ngira impano yo kumenya guhagarara mu kibuga kuko burya njye niyo naba ngenda ndi kureba ko umukino ndi kugenda akenshi na kenshi njye usanga niyo bateye umupira yendo bari nko kutwataka usanga kenshi ni retrove na mpagaze hahandi hakwiriye nicyo kintu kimfasha kenshi ikindi nanone nkagira nanone esprit combatif nkagira esprit combatif nka hari ikintu umutoza wanjye ajya nshimira ko ngira detente nziza burya nubwo wabureshya gute twahagurukira imwe hasi burya ntabwo ushobora kuntanga umupira wo ku mutwe buriya ni wa mugozi nabonye mu rugo ni wo mfasha gusimbuka ni wowe ni wo mfasha byose ni wowe mwataka wumva utinya ubona ushobora kuzacira ugashika ubu ngo biragoye kuba yenda nta navuga ngo mwataka uzangora ni nuwuhe kuko ntari nareba yenda imikino y'amakipe ukuntu bihagaze gusa ko ni ukwitegura cyane nyine amarozi mu mupira urayumva hari experience runaka irindi video waba warigize uyagiraho muri vestiaire ubundi bigenda gute nanjye njya mbyumva gutyo ko amarozi yenda abaho gusa ko ntago navuga ngo amarozi kuba agiye ntayo nakoresha cyangwa ntayo nkoresha ariko nanjye mbyumva gutyo amarozi nta vestiaire bigeze ubamo icyo kintu kivugwemo cyangwa kindi yenda hari akantu kamwe nigeze kubona mbona hari ikipe ya Gicumbi yaje gukina na Rayon Sport hano kuri Regional mbona ibintu by'amagi icyo gihe baranabifotoye abanyamakuru cyane mu izamu nuko njya mbibona nkabona bamwe wenda abakinnyi bari kumena amazi mu kibuga babyituroza ariko nibaza agiye ntabyo nigeze mbona nta nubwo ubyizera cyangwa ngo njya ntabwo nizera uburozi nizera ko iyo wakoze ubundi wakoze imyitozo neza ukarya neza ukaruhuka nanone ikindi ukagira concentration ya match ugomba gusinda umukino hanyuma Kayumba turi hano kumumena ariko umaze gukinira ku bibuga byinshi cyane mu Rwanda numva nta n'ikintu utarakiniraho mu gukinirwaho shampiyona hano yaba ijyanye icyiciro cya mbere cyangwa icyiciro cya kabiri ikibuga ukiniraho ukumva uri komfortable wishimye ni iki ikibuga cya mbere ubundi nakiniraga nkaba nzi ko match ndi uyifatishe
cyambere cyari kibuga cyo kugisenya buri kibuga cyo kugisenya cyo sinzi ukuntu ni ibintu bimbamo ndacyumva cyane ikindi ni kibuga cyacu twadufite kibuga cyiza cya regional ikindi na ni kuri stade amahoro wabona bivuze kwa ko nubundi nabyo bikoze neza ariko nubundi nta none kibuga ikindi kibuga buriya kijya kingora ikibuga cya stade mumena kirangora cyane hanyuma dusoza Kayumba ikintu kigana kigiranye hano turi mumena ariko abafana benshi bakunze kuba ndashaka umbwire ibintu bibiri umurindi w'abafana nubwo ikipe ya Kigali nta bafana benshi mugira ariko muri ushobora gukura na Rayon Sports ugasanga hari abafana bapere barimo barafana Kigali wenda umurindi w'abafana wowe ukubwira iki ukumotiva gute mu kibuga hanyuma dusoza unambwira imikino nibura itatu itazakwibagira mu mateka umaze kugira mu mupira w'amaguru ba umurindi w'abafana urafasha cyane burya umurindi w'abafana kuko icya mbere ni ukwishyiramo ko abantu bari kundeba burya abantu bari kukureba nawe utinya gukora amakosa ikindi burya nanone iyo ukina baguhamagara cyane uravuga tuvuge nka Rayon Sports undi umwe mutoza wacu yigeze kutubwira ati duhe dufite ikipe nziza ariko dufite ikipe dufite abafana nka ba Rayon Sports twatwara igikombe bari guhita bakiduhereza muri fazari kubera ko abafana baramotiva burya wirinda no kuba ushobora no gutsindisha n'igitego ujya wumva yenda nka abantu ngo yariye ruswa cyangwa yageze ate no wirinda ako kantu burya abafana ni beza cyane bo nk'imikino navuga yenda itatu itazanyagira twakinyemo na n'ikipe yo muri Confederation Cup n'ikipe yo muri Sudan ikipe bayita Al Ahly Shandi umukino twakinye iwayo ko ari umukino ikipe yabo yari iri kutwataka cyane twakataka ku rwego rwo hejuru cyane ariko nabashije gutera umupira mwiza cyane nibaza ko nuwavugaho undi match yavuga giye ko nateye match nziza cyane icyo gihe tuyikuramo kuri penalty nanateye na penalty isezerera bya nyuma ya gatanu undi mukino ni umukino navuga twakinyemo nk'ikina muri Tensa twakinyemo na APR hano kuri regionale icyo gihe tunganya igitego kimwe kuri kimwe nabwo nahamagawe bwa mbere mu kipe y'igihugu undi mukino ni umukino twakinye na Rayon Sports mu gikombe cy'amahoro nawo ntago wamvamo itunganya kimwe kimwe wa muri fazari niyo mukino navuga yenda nabitse mu mutwe wanjye mu kipe y'igihugu yenda nuko ntago nabashije gukina keretse matches zimwe na zimwe nari ndi ku bakinnyi 18